Shalom, shalom bene data. Umugoroba mwiza ku banyamuryango babasha gukurikirana ijambo ry'Imana mu buryo bwa online ku isi. Nibwo buryo Imana muri iki gihe itanze kubera ko turi mu bihe bikomeye bya COVID-19 mu buryo bw'ikoranabuhanga ko birafasha abantu gukomeza kuganira ijambo ry'Imana. Ndabakiriye abakuru n'abatoya, aba papa n'aba mama, abanyacubahiro mwese ndabakiriye muri uno mugoroba kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Nitwa Bishop Jean de Dieu, nyoboye itorero ry'Imana ryitwa Power Deliverance Church. Uyu munsi nari mfite ubutumire kwa Bishop Inosa muri Hope Ministry, umukozi w'Imana, umugabo w'Imana, umugabo Imana ihamagaye muri iki gihe, umugabo ufite icyerekezo, umugabo Imana iri kwikoresha, umuhanuzi ukomeye, uri kuvugana n'Imana ibintu bigakoreka bikaba. Nyakubahwa Bishop, nagira ngo ngushimire nshishijwe bugufi cyane. Amavuta yawe ndayubaha, amavuta yawe n'ay'umumaro afatiye igihugu runini, abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari hirya no hino. Imana ikomeze ayo mavuta yawe, umukozi w'Imana Bishop. Namwe abanyamakuru turi kumwe muri uno mugoroba, ndagira ngo mbifurize kumva ijambo ry'Imana kandi ribagirire umumaro mu muhamagaro wanyu nawe usakaza ijambo ry'Imana. Uyu mugoroba ngiye kuganira ijambo ry'Imana umwanya mutoya cyane. Ngiye kuganira ijambo rivuga ngo akamaro k'amasengesho. Akamaro k'amasengesho, amasengesho ni iki? Akamaro k'amasengesho ni iki? Ndaza gusoreza ku bantu basenze n'ingaruka z'amasengesho mu buryo buri positive. Hano ndagaragaza kuvuga ibintu by'ingenzi bigaragaza akamaro k'amasengesho. Turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, ni bice bitatu n'umurongo wa 16. Haravuga ngo Saduraka na Meshaka na Bedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza. Ku 17, nimba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanuro ry'umuriro. Aya ni amagambo y'Imana nkunda cyane, ajya afasha kandi ni amagambo y'ukuri. Bibiliya ivuga ngo abahungu bari abahungu b'abanyagano, bari baravuye muri Israheli bajyanwa iminyago, ariko bageze muri Egiputa bariyo i Babuloni. Bibiliya ijambo ry'Imana rikavuga ngo basanga ubwami bw'uyu mugabo Nebukadinezari ngo burakomeye cyane. Ubwami bwa Nebukadinezari bwari bukomeye mu bintu bigara kuri bitatu. Nebukadinezari yari akomeye muri ekonomi, agakomera muri diplomatic, agakomera no mu gisirikare. Icyo gihe aba bahungu bari baravuye iwabo barize ijambo rivuga ngo nta yindi mana ikwiye gupfukamirwa. Aba bahungu barababwiye ngo nibapfukamire imana za Nebukadinezari. Aba bahungu barahakana baravuga ngo twebwe ntidushobora na busa gukorera izindi mana itari imana yacu ya Israheli. Inkuru ziragenda ziravuga ngo bano bahungu barigometse ku mwami, babaye ibipinga. Ikintu cya mbere, bari impunzi, ntibakagombaga guhangana n'ubwami kubera bari baciriritse. Ariko iyo muri twebwe huzuye imbaraga z'amasengesho, iyo tumaze gusobanukirwa abo turi bo, duhagarara ku ihame rikadutsindishiriza imbere y'abakomeye. Amen. Hari indirimbo nkunda cyane yaririmbwe n'umugabo bita Daniel. Daniel n'umwagazi Babuloni ni mwene wabo waba bagabo, ngo bamuhamagara ngo ibwami kugira ngo azabe umwe mu nkoneza ba. Ariko ngahageze ngo babategeka ngo kurya inyama, kwiyandurisha ku biryo by'ibwami. Umuhungu kubera nko yari yarisobanukiwe, yari yaravuye iwabo azi Imana, Imana nyamana. Aririmba indirimbo ivuga ngo Daniel agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ikintu icyo ari cyo cyose cy'ibwami, bituma Imana yo mu ijuru imwizera imuha icyubahiro kiruta icyo abandi bose. Ntiyigeze ahemukira Uwiteka Imana ye,
Abe no mujago yakomeje kuyiringira yarazi yuko ari yica kandi gakiza hirya y'ibishigo by'intare hari ubugingo imbaraga z'amasengesho umunsi umwe ndavuga abagabo basenze n'akamaro k'amasengesho Paulo umunsi umwe ngo yigeze gufungwa na Sila mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ngo barabafunga Baroma ngo bamaze kubafunga bakinga inzugi n'amadirisha ndetse ngo bazana n'abazamu barababwira ngo muzabarinda tuzabakatira urwo gupfa iyo usanga nta wagukatira urwo gupfa hari imbaraga z'Imana ziza zikora imirimo ikomeye ngo habe mu gicuku Paulo ngabwira Sila aramubwira ngo reka dukubite igote ngo bararirimba bararirimba ngo mu gicuku ngo barasenga ngo bagitangiza gusenga no kuririmba nk'inzugi zitangiza gukinguka imbaraga ziki z'amasengesho Daniyeli ntiyigasahemukira Uwiteka Imana ye habe no mujago ntiyigeze ayihemukira yarasi yuko ariyo yica kandi gakiza hirya y'ibishigo by'intare hari ubugingo akamaro k'amasengesho amasengesho aduhuza n'Imana mu buryo bwo mu mwuka ico ni ca mbere iyo dusenga duhura n'Imana mu buryo bwo mu mwuka nta bundi buryo tujya tuvugana n'Imana ni mu buryo bwo mu mwuka mu buryo bwo gusenga iyo usenga uburi kuganira n'Imana gusenga niyo zira yonyine tuboneramo imbaraga z'umwuka w'Imana. Ije kukubwira ngo amasengesho yawe afite akamaro gakomeye niyaguhuza n'Imana. Icya kabiri amasengesho ni protection. Amasengesho ararinda. Amasengesho iyo usenga amasengesho yawe arakurinda, akurinda bwaki mu buryo bwo mu mwuka. Akurinda imbwebwe mu buryo bwo mu mwuka. Akurinda zanya mujongo mu buryo bwo mu mwuka akurinda kuvogerwa amasengesho agira imbaraga ararinda ije kukubwira ngo iyo usanga uburi kushaka uburinzi bukurinda imbaraga z'amasengesho zikubiye mu burinzi rero iyo dusenga tuba turi ko twirinda kandi tuba turi ko turinda n'ibyacu amasengesho honyine niwo tubonera protection iturinda mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu buryo bwo mu mubiri umuntu udasenga agira uturwara twirari irari Yesu yigeze guhura n'umugore w'umusamariya Yesu amusaba amazi wa musamariya aramaze atari ko ndaguha amazi umwisirayeli n'umusamariya duhuriye Yesu aramubwira ati mpa amazi nange hari ico nguha amasengesho agira kamaro kesho kwa kuturinda ibyaha amasengesho agira imbaraga zo kuturindira imiryango amasengesho agira imbaraga zo kutuzamura mu rwego rwo hejuru amasengesho akura kucava amen intambwe ya gatatu y'akamaro k'amasengesho amasengesho azana ubwenge Bibiri ndavanga kumenya Imana nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ndababwiza ukuri nta musirimu numwe uba udasenga yambara neza agana mu modokari nziza arara mu nzu nziza yuko Imana ivubira ababi n'abeza ariko imbaraga z'imitekerezo zihora he kuri Satani kubera iki nta mbaraga z'amasengesho amasengesho ni meza azana ubwenge azana kwirinda amasengesho amenya arakwibwira amasengesho arakwisobanurira reka nkubwire mwene data wewe uri kutega amatwi amasengesho azana ubwenge buva ku Mana ubwenge buva mu masengesho buzana impinduka zikomeye hari amasengesho aturinda ibyaha hariyo ntambwe ya kane amasengesho ntukibeshe utasenze ugwa muja nta yindi nzira tuboneramo protection n'amasengesho isengesho rigira imbaraga kuruta bombe atomike amen isengesho riryohereje nijoro riza risenya inkuta n'imigambi y'abazimu n'abadayimoni n'abarozi n'abanzi n'ibikukwikije byose isengesho rimwe ryaje
byujuje ubuziranenge ritari ry'amagenda bigira imbaraga zo gusenya no gufata mpiri. Amen, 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 amen. Imbaraga z'amasengesho. Icya gatanu, amasengesho adutsindira ibigeragezo. Iyo si tubamo, umwanzi ahora azerera ashaka uwo yaconcobera mu buryo bwo mu mwuka, ariko amasengesho adutsindira ibigeragezo. Hari umuririmbyi waririmbye indirimbo mfunda cyane, aravuga ngo rangurura maze utangariza abafite intimba bwira nabo bose bashaka kwiyahura. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Nta sengesho ry'umujangu ribaho. Oya, oya, ntugakina n'umuntu usenga. Kubera ko isengesho rigira imbaraga zo gusenya inkuta, rigira imbaraga zo gukura ku cavu, rikazamura rikicarana n'abakomeye. Isengesho rigira imbaraga. Icya gatandatu, isengesho ritanga amahoro. Amafaranga ntabwo atanga amahoro. Imitungo ntigitanga amahoro. Ikintu cyonyine kiza gitanga amahoro, haba mu mutima no mu miryango, n'amasengesho. Amasengesho azana peace, amasengesho azana amahoro. Amahoro nta handi yava. Ntiwiringire yuko ibyo utunze bizaguha amahoro. Oya, ariko imbaraga z'amasengesho n'akamaro k'amasengesho kazana ikintu cyitwa amahoro. Waba wariye, waba utariye, waba utunze byinshi, waba utunze bike, imbaraga z'amasengesho zitanga amahoro atarondoreka. Kandi Bibiliya ivuga neza, nta mahoro y'umunyabyaha. Nta mahoro y'umunyabyaha. Umunyabyaha azayambara neza, akagenda mu modoka nziza, agataha muri etaje nziza, ariko akararana umutima w'impagarara, akararana agahinda, ndetse akisabira gupfa. Ariko umukene ugenda atunganye. Ndatangaye, umukene ugenda utunganye ahorana ibyiringiro ko buzaca ejo ari heza. Umukire udafite Imana ahorana ubwoba ko buzaca ari bibi. Ngice ikinyuranye. Imbaraga z'amasengesho zizana amahoro yuzuye. Ica karindwi, amasengesho ni intwaro adutsindira Satani n'abanzi. Amasengesho ni intwaro ikomeye. Umunsi umwe Gideyoni Gideyoni wa munyamaboko aratangara cyane, aratangara ngo buca umunsi umwe Imana aramubwira ngo bwira ingabo zije ku rugerero ku rugamba. Afata ingabo arazijyana, mukanya Imana aramubwira ngo ya gabanya, gabanya, baracyari benshi. Nta kindi yashaka kuvuga, ashaka kwerekana imbaraga z'amasengesho. Afashe bakeye gusa ngo bafata ibibindi n'ibimuri. Isengesho rya mugicuku rigira imbaraga zo gusenya inkuta, rigira imbaraga zo gusenya imigambi ya Satani, rigira imbaraga zo gusenya intambara zose urwana nazo. Vuga rare udasenze yuko amasengesho atanga icyerekezo. Amasengesho arabohora, amasengesho atanga amahoro, amasengesho n'urukingo, amasengesho ni vaccination, amasengesho ni igikundiro, amasengesho n'ubwenge, amasengesho ni assurance de vie. Amen. Amen. Ubuzima bwose butarimo amasengesho ujye uhora witeguye inkongi. Ariko imbaraga z'amasengesho ziza zikuraho ibihome. Icyamunani, amasengesho azana amahame, kubaka amahame. Buriya nta mupagani ugira amahame. Ariko abagabo bose tujya dusoma muri Bibiliya, ni abagabo bubatse Imana ntiyakorana n'umuntu udafite principe. Amahame kimwe mu kintu kigaragaza imbaraga z'Imana uwo azagezeho. Ubuzima bwe bwubakira ku mahame. Agira igihe cyo gutaha, agira igihe cyo kuryama, agira igihe cyo gusenga, agira igihe cyo kuganira n'abana. Ni ukuvuga ngo gusenga ni ikintu gikomeye kizana ubundi buzima. Icyanyuma, gusenga biduhishurira imigambi y'Imana. Gusenga bitumenyesha
amasezerano y'Imana. Gusenda bituma tuvugana n'Imana. Ibikomeye byaza tukamenya ngo ari byo twavuganye n'Imana. Reka nkubwire ngo gusenga ni ikintu ciza. Aba bahungu barasenze, banga gusenga ibigirwamana, barabafata babatera ubwoba kugeza igihe babafashe babajugunya mu itanuru ry'umuriro. Ariko kubera ko bari bafite Imana y'ukuri, Imana y'amasengesho, Imana y'imbaraga nyinshi, babahungu Imana yabakijije wa muriro. Kugeza igihe umwami yatanze itegeko aravanga abantu bose basenga Imana Sadura kanamesha kanabidenego. Urumva harimo principe, amahame. Ntiyakagira umuntu ugutera ubwoba, ntiyakagira umuntu ugukanga atakurusha gusenga. Yema hari umuririmbyi waririmbye neza nkunda aravanga utakurusha gusenga nakanye gutera ubwoba, utakurusha kwihangana takajya gutera ubwoba. Ama Teo yararirimbye aravuga ngo ibigeragezo sikarande la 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 la. Intambara urimo hari igisubizo. Pushing asenga senga, hari imbaraga zikingura inzugi, hari imbaraga ziguha icyo umutima wawe ushaka. Niba ufite icyifuzo gikomeye, reka kwiringira abantu ja mu cumba kubi TV. Imana ifite inzira ibihumbi kugira ngo izasohoze ibyo yavuganye nawe. Icyanyuma gikomeye, reka mbabwire abagabo basenze Imana igahindura ubuzima bwabo. Umugabo wa mbere wasenze ni umugabo bita Obededomu w'Igati, ndamukunda. Bibiliya ivuga ngo Obededomu w'Igati ngo yari umukene wo mu cyiciro cya nyuma cy'ubudehe, ariko ngarasenga arakiranuka, inzara iramurya ariko ngarakiranuka ngo buce isanduku y'Imana iranyagwa ijanwa n'amaboko y'Abafilisiti ngo igaruke. Umwami Dawudi aravanga se isanduku y'Imana irararaye, abanyamudugudu bose bamava ngo nta wundi mugabo wocumbikira isanduku y'Imana ngo ni uza, kubera iki? Yari afite imitungo ngo yobona ahirara. Isanduku y'Imana ntizirara mu mazu meza, izirara mu mitima itarimo icyaha. Tuvuge ngo ame ikubita wa mugabo wihuza arapfa. Ngamara gupfa, abanyamudugudu bamava ngo nta wundi mugabo ushobora kuraza isanduku y'Imana nawe ataje gupfa, bamava ngo nta wundi mugabo n'ubundi ariho yarapfuye. Uziyo kwari igihe abantu bazakubona bakabona wapfuye uhagaze, ni ikinyoma. Umuntu wese uhagaze habari umugambi w'Imana ukimukurikiye. Atukuzwe milele daima. Amen. Hari igihe ujya wikanga ukabona umuntu wamubona, ukabona inkweto yambaye, ukabona n'ipantaro n'ishati n'umusatsi, ukagira ngo niwe wabonye. Wabonye circonstance arimo, ariko ndi wasishuriye umugambi w'Imana muriho. Amen. Obededomu wari umukene ngo binjize isanduku y'Imana kugira ngo imwice. Ibyo abantu bakwaturaho sico uzaba icyo Imana yavuze kuri wewe ngo yinjize isanduku y'Imana ngo yamatangiza kubyibuha. Bibiliya zivuga ngo inka ngo zitangiza kubyara, isanduku ngo y'Imana amaze amezi atatu mu inka zitangiza kubyara, nta nkirima ngo ibyare mu mezi atatu. Twabaye mu minembwe, ndavugana n'abantu bari hirya no hino, twabaye Mbarara na Kivara, twabaye Burundi Mushiha, twabaye Tanzania, twabaye ntahandi nka yigeze yima ngo ibyare mu mezi atatu. Igisobanuro cyayo, impamvu kwa Obededomu Imana yaraye kwa Obededomu inka ikabyara mu mezi atatu, nuko Obededomu yari yaracumbikiye Imana mu gihe cy'ibigeragezo. Reka nkubwire, cumbikira Imana inka iwawe zizabyara mu mezi atatu. Ubundi inka yabyaye mu mezi atatu iba yaramburuye, ariko kwa Obededomu inka zabyaraga ku mezi atatu. Kubera iki? Yari yaracumbikiye isanduku y'Imana. Cumbikira Imana mu wawe. Umunsi umwe Imana izaca inzira izuba riva, kandi aho wasebeye ni Imana izi kuzamurira. Haleluya! Imbaraga z'amasengesho. Umugabo wa kabiri wasenze ni Moridekayi. Moridekayi yarasenze ari umuzamu, Imana imukura ku irembo yinjira ibwami. Amasengesho agira imbaraga zo kupromotinga. Amen. Amasenge lobili motalari o de la croix. Prisa me for a guy. Lobanga ya kotanda ya koro. Memeza la fea. Frobari dini doko. Contre de visa a presence de fort. Dalili contre le mini men. Ni daili za la grea. Doza me sans la foi. Ayi. Mana yu atuwe. Himbazwa data. Uruwa kwiri ngirwa. Tega ngugiri. Yara senze. Nga senge imani na mwibuka. Iyo dusenze duhabwa promotion. Nimba ugitegereje promotion nkizava kwa nyokoroma kuribesha. Nimba ugitegereje promotion nkizava kwa sowanyu kurabesha. Na nyoko ndiyo yigo. Promotion iva ku Mana.
icyo uzaba gihambiriye mu mavi yawe sanga mu masengesho tuva ku rwego tukajya kurundi mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu buryo bwo mubiri kubera ko imana yacu ni imana ifite ubutunzi senga uzabona ineza y'imana sinasoza ntavuze umudamu witwa Esther na Deborah abagore bahagaze mu mbaraga z'amasengesho ngo bahagare mu mbaraga z'abasengesho imana irabakoresha umunsi mu rugamba rwarakomeye muri Israheli bahanganya n'abanzi babo Deborah arahagarara arwana urugamba abagabo bahunze umugore w'umutima iyasenze hari ibiza bikoreka mu gihugu nje kukubwira imbaraga z'amasengesho ni promoting umuntu imbaraga z'amasengesho rizamura umuntu imbaraga z'amasengesho zizakura umutindi kucava rikamuzamura ikindi imbaraga z'amasengesho rigira rizana izina izina le no izina imbaraga z'amasengesho ryigaze guhindurira umugabo witwaga Yabesi wari warishwe n'agahinda kubera gusenga Yabesi ng'Imana imuhindurira izina imuha umugisha ng'imwagurira imbago iyo dusenze imana iziduhindurira amazina identité na adresse nibijya biranga imbaraga z'amasengesho iyo wasenze vrai nta magendo iyo wasenze moto wa bwana ukamanuka imana ikakwishimira imbaraga z'amasengesho riza ariko ibintu bitatu mu buzima bwawe ijambo rya mbere riza risemba ibyaha ijambo rya kabiri riza riguhizira ijambo rya gatatu riza riguha ubutuwe ndasoje fata umwanya usenge va mu magambo n'amazimwe n'amatiko va mu magambo ngo barakwanga va mu magambo ntaba gukunda fata igihe cyo gusenga kugira ngo umenye impamvu uriho hari abantu mu buzima bwabo bataza bashaka gufata umwanya ngo bibaze kubera iki ndiho uriho kubwa impamvu ariko iyo mpamvu irasaba ngo yirwanirira amasezerano y'Imana ntabwo azaza twicaye aza turiko dukubitana ibipfunze Yemana amasezerano y'Imana asaba ngo tuyarwanirira ndetse kera barwanaga bakamena amaraso kugira ngo binjire mu masezerano amasezerano y'Imana iza ntangara cyane ugasanga umuntu ukarasenga ngo bamuvuze ngo abivuyemo ntabwo birimo ngo bankwajije ntabwo birimo Yosefu yagambaniwe na bene se ariko arashinyiriza amasezerano y'Imana azaza dushinyirije amasezerano y'Imana azaza abo twatangizanye barabivuyemo bararambiwe reka nkubwire ni igihe cyo gusengera umuryango wawe kugira ngo Imana ikure ku rwego ishire ku wundi birasaba imbaraga z'amasengesho Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza mugire umugoroba mwiza shalomo shalomo naho ubutaha reka senge soza nyagasani Imana Uri Imana yiwacu uri Imana ikomeye Lodome tatali meni mezaye fer Ferigroni deni mini trace de faini tanta ipo Pralir marigarize encore Nani aliye elovan velide Ne danda edome sasala fer Ndasengera ingo kugira ngo zituze Ndasengera uriya mugabo uriya mugore bagaze ku rwego rwo gukora divorce imbaraga z'umwijima zigiye kubariganya zikurweho ndasengera uriya murwayi urwaye amaguru urwaye mu gituza urwaye umutwe imbaraga z'amasengesho zimugereho ukuboko kw'Imana gukore ndasengera abadafite akazi ukareme utanga uburyo Domali lariza, dotatali maripaini poa, forgari daiva, fungueni njia, katika daliri ya kati. Domatanda elomanga ezua, nuna mapai, prapa ili pe. Ndagushimengu kingu inzira. Ndagukingu yungu kwa zimirimoni bitangaza. Ndagushimengu kwa data, hari gikore se kubuzima bwa bumvira rino jambo ryawe. Bakari hinduri ryawe, ribahindura ubuzima. Tuzongera kubona na dufite ibyiringiro. Ndabizi nkuko ari byo ugiye gukora muri iri jambo. Mu izina rya Yesu. Amen. Mugire umugoroba mwiza. Shalom, shalom. Imana ibiteho. Amen. Amen.